izuba rindengeye ihora ariko si uyu munsi ndabwira ngo iki boss wangera ihene yamaye ngo njye kuziragira asubira zira ni ihenera ihene imwe aho nyumvira no kuri kw'Imana ariko si ubu ngubu koko agera avuye mu rugo ryarira kubanza amaze imyaka 15 mvuye imuhira gaha izuba riri hafi kumera agahanga ariko izira hene za boss nabuze ariko ngahibuze mari imyaka 10 naratorongeye narawumanze naravuye mu rugo nagiye gushaka akazi ndango mu mujyi ye nigumira mu cyaro ubu ntabwo ntoro yihenera ariko ndi kuvuga ubugambo bwinshi ihene za boss ntarazibona nta yindi gahunda reka nze nzishake mukuru wahene wo buriya mva ngubwire wahene ibaza umunsi wose nagushatse ngakuruza ariko kireba ariko ubwo nkubonye boss nta kibazo uyu munsi amatihe nagiye ashobora kuyama Icarahehera aho rishasha ahenewe aho amafaranga bazampemba arazansubiza iwacu aho risha ndebe ko boss ari igihe azampemba wenda akaba n'amata yawe niba ari amatihe niba ari amati y'inkoko ariko nta matihe ndabyibutse sha agahinda karakajyabona kuri kw'Imana ubu kandi mu rugo bazi ko buriya ngo nakize ibintu mba nivugisha yewe garuka we wikona sha wikona aho risha we risha neza amaze umwaka myaka 15 mu rugo nibazi yo nagiye nabonye akazi ko kuragira ihene imwe aha ikintu gihari nibatamemba ku kwezi nibareba nabizine zazigurisha murisha shara kamenga rise nibondo mube murisha fatanye urugendo dutera intambwe ntende ejo tuzaba turiyo nta gushidikanya tureke kuzerera nk'abatagira iwabo mbangubwira wa mugabo sha zihene boss wanje banza hari uyu munsi ari bumemba nkubaze urubona wawe wiryama ngo nkuko avagirwa kuragiye barazamuteza imyaka z'abandi byagenda bitera mbangubwira wa mugabo wabona ibyo uri ye baba we dore n'ibitozi birimo birandya no kuri kw'Imana uko de naryamye mu bitozi komera cyane sha komera none sera umusharo uhembwaga burawe kubona ko ari mu bishimbo by'uyu n'ibigori mugabo wese umva nkubwire gasekurume dore twe twaraburanye no kuri kw'Imana umva nkubwire uzi ko bimeze jewe ne nabuze Israheli nazuze no wazibuze ni ya mana irebera imbwa niho none se ukambaza none kuva cyane ntari wata nahanjahe utubengo racyarino yego mana n'inzira nsubizi wacu sinkibuka wa mugabo none se utuve ko nari kuzagusange nora noheri noje kuzayirira noheri ubunane n'umwaka wa nyagatete ushaka kuzasanga muri uyu ariko wibukaga neza umwaka waziyemo naje mfite imyaka ingahera naje mfite imyaka 5 none maje kumirana n'ubwanwa ukiri i Kigali bumeze nka bwaka gasekurume kanje mubwira gasa buriya ko uzihane amafaranga bazirona abashaka wikono aho very nice mubwira gasa izihane rero boss wanje narabayingegera mu buhanda mura n'umugira neza rero ndagirize ariko nanjye narahageze hizwe ari hajye babigita ubushyo n'ubusho hari itandatu unkabana bo muri ketse baravuga ati yo shida yagiye i Kigali atavuga ashobora kubana gasina wa atara mubwire kangwira wa mugabo ari nka kera niba mu rugo mu cyaro ari ukuntu naragiraga nk'intuza nk'inka nazakuze barayikamira mu kigo ubu sinde guha amata yahereye uko ari cyo
ariko umuntu wageze i Kigali wese akaba ari umusirimu akaba ari kugendesha ibirenge nka buta niko umva rero nkubwire gasake nkubwire ibi birenge byanjye wagira ngo barabindose ariko naho tutagutinze mu magambo nanjye ntagusetse izuba ririmo rirabasaba mu gahanga imbwa zigasohoka nako ni inkoko zasore zanyu sura zibagiwe aka kanya umva nkubwire nyine nanjye ntakubesha umeje kwishinga kandi uhodore uraragiye nubwo ari ihene mwenda aguhembwaga wenda gafite wenda gakura ufite n'ukuntu ubonaga naho urara nyine ushobora kukwishinga ugasanga nanjye bamvuniye umuheto ntagusetse nkubwire akazi zigenda kora ni system uzi icyo nkora ndagira ngo inkwavu z'umukere inkwavu ebyiri iyo muri ingegeri ndeze wowe iki kigegera cyane nkubwire none uretse nkubwire nkubwire ikwava kwiragirana ubu mu mushahara gudangiza iwacu musanzera hariya sije yakora hari iki kirimo ahubwo nkubwire mbere y'ukugenda reka duhekenyera umwaka mu mujyi nkubwire none umeje kwishinga rwa rwenya rwawe bashobora kumvurira umuheto abandi baragira inka ariko iyi hene wose yazagura inka ariko ajya wumva tureke kuzerera nk'abatagira iwabo kibuka aho tuvuye utekereza amataha agenda wa musangira ngendo wanjye namubuze none kutakibaho n'agahinda wateye ariko reka njye bazi kutakibaho kubera shahabu bagura isaha shahabu umeze neza meze neza rero wa mugabo rwose umeze neza n'izo mbarisha rega nawe mba nkubwira wa mugabo nahisemo akazi kaheze sha muri ka kazi ko kuragira za hene za wa muturanyi wanyu hari haruguru kazi ko kugira ute kuragira ihene ihene yari iragira ihene nkazo nyine genda sha buriya rero ihene iri mu nyamaswa nziza cyane ku buryo ibana n'abantu nanjye ubona ameze nk'ihene wakabaye ihene nkazo ahubwo zaguye kuragira imbwa bashaka nkubwira rero havuga ejo bundi rero bose yarampaye mama yaguhaye inyuma ejo bundi abaturanyi barareze ngo ihene zanjye zonye ako nari abatorotse ariko akantu ko kubongesha ntabwo ari akungubu nakashera yego sha umva rero nkubwire mwana ubuseruka amakuru ya ntuza sha ya gasake aha ntabwo njya nyamenya nkubwire wa mugabo nari ngeze n'amahirwe turategeranye mwese wicaye ubu mbwira uburyo ugiye kumbeshya nawe ukabwejagura sha umva nkubwire nuko ubwejagura wa mugabo nta kintu ese nkubwire rero hamwe ndakumbuye mu rugo da urahibuka iwacu ruguru za ngororero hirya inyuma mu rugo se ntabwo ja mu rugo n'ushaka wanahihorera mu rugo ese ubu wajyanye n'ibyo birenge waje wambaye inkweto yagize amahirwe rero wa mugabo we ubwo nazaga muri uyu mujyi naparamiye imodoka yari itwaye ikira amashu ndi mu amashu neza neza nimwo nari ndimo indani ubwo rero uburyo naje kwakunda abana imodoka ica muri karitsiye hari uburyo umuntu ayiparamira narayiparamiye indenza mu rugo ndabwejagura ngo nkure mu modoka wapi birangira abandi gute wayisanze nyine gutyo usanga nta muntu uhazi yifata gutyo uva muri karitsiye abaturanyi ese ubu wabayeho gute mva nkubwire rero havuga urabizi uri inshuti yanjye nuko tutari tuganira ngo dusire mu mateka tubwirishagura utugambo twinshi nk'inyoni aho nababwira ubwo naje muri igitangaza ni nayo mpamvu gusubira mu rugo ari igitangaza neza neza ariko akazuba kamereye nabi wa mugabo ariko hasi sha wanyira ngo njya kugishongo ziba nizanyagatare ubuheruka ryarira mu mwaka washize ubizi mu minsi mikuru toto matimba ntabwo mperuka kabisa none warabaye ikigendera nk'abandi bose ntabwo mperuka matimba mperuka yo ntazo zagiye nayo najyayo buriya reka nkubwire uri ahantu twabereye ibigendera natwe ababyeyi bacu ntibazi iyo twagiye urumva hari n'igihe bazi ko twanapfuye bazi ko tutakibaho uri uriya muhanzi wa karahanyuze waririmba iyo ndirimbo rero iriya ndirimbo nyumvise nkora ahantu uyu munsi ntekereje rero hari ahantu nyine nsigaye ntuye nubwo ndagirira bosi ihene za hene nyine mba nkubwira za hene buragiye aho hantu rero ndumva nepanze ko neza neza ngiye mu minsi mikuru ahubwo reka nkubwire reka tureke kubwejagura urumva
Ngiye kuburungusha. Reba iyo wari ugiye mbese naguhindukanye. None buriya nari ngiye hariya. Wari ugiye se mu bikisha? Ahantu nabonye akadodo. Nari ngiye kuburungusha. Buriya karime y'abajene ntabwo kwibuka. Hari umuntu wambwiye ngo nagahungu. Baragahungu agiye kureba. Umva nkubwire. Yandebye rero. Iyi system yanjye. Twara hasi bya. Wandije umunsi umwe yari ku ibiti yakureba akadodo kagize baburungushura se iyo duhuye turabweshagura tukarondokora amagambo nagayashiriho hari umuntu njya nemera cyane nziranye nawe ari agasake nubwo ajya avuga utugambo twinshi yangira n'inama none ukubona uzakomeza kuragira ihene ariko buriya gasake buriya duherutse twahuye mu minsi nk'ituganiramo gakeya numva aratuje nawe yarakwamye yariyakiriye ubuzima bwaranze nyine ari haso kuko ibintu byaranze namenye amakuru yuko ngo asigara agiye inkwavu ebyiri ngo asigara agiye inkwavu aba yaziziritse amaguru cyasi nanjye byarangiye neza iyo story buriya rero bwa story bwaraga bujya gushyira nka kera ubona nizo story baragira iki inkwavu baragira inkwavu ebyiri none twarahuye agakwavu yakaziritse akaguru none se ntabwo kavuna arambwira ngo reka mwana ngo buriya ngo ntabwo bita ariko arambwira ngo reka ntabwo byari agasore na kera bari bitamo n'umugara buriya uriya musenzi nawe batwara we arambwira ngo babona we yarayibagiwe ariko rero mu minsi mikuru turakora agatera banga twazagirana wacu muhira tugashaka sura nababwira ko nziranye n'abajyamo reka twikomeze noneho sha byanga byakunda ibyo nihaye ngomba kuja kurya noheri umva boss yanyishura atanyishura nako si bukweri amafaranga y'inkwavu ebyiri ndagiraga ubu gazanshorara ariko bazansindikira itike ntahe none uyu munsi nabaho nibagiwe yankoni yanjye habuze iby'ingo ntikwibagirwa icyayi kituvanye hasi ko naherutse uvuga ngo ugiye kukurungushura akadodo iyo kandi bayikuyesha ako gaterime ntadukanye gashyashya ko kutudodo ko kuburungushura utugegera utudodo yewe rero akadodo wumvise akarikora ntabwo nigeze kugushyigikira mu bintu by'amafuti kuko nanjye n'igisambo nini kubyima ko simbimenye ariko ntabwo wamenye ibyo ari byo ahubwo nsobanurira neza ako kadodo ni agacisha akadodo se ako jana nawe ntukiyaze hanyine akadodo akakobwa kugira ngo urungushure mwana ukagatikura ukagahombanya nta mpamvu utakibyibuha uzanabifite ubutama bwaragiye ariko nakundi yewe we mba nkubwire rero havuga ubwo bugambo bwinshi ntabwo ari bwo bwuzura niba ari iki umufuka kubwesha reba ibyo twahere tubweshagura ahubwo rero reka dutandukane ako urabona ko umusirimu ngura na telefone maze kubindegera no muri Kigali mwana cyane ruca abantu nose bimeze bite ngo mubwire twaburanye shanje nafashe umwanzuro mwana umeze gute ibyo twaye nta twabivuga gute ose shahide byanoye nose noheri ni ibiki mwana ibintu twariye no muri Kigali rero wa muntu sha twabyikuramo ariko shahu umunyarwanda yaciye umugani ngo urira biri utari umubiri ukawubaye iboro uriya ubuka nkubaza ababyeyi bari kutwifuza nako turi kugaragurira no muri Kigali twagize tugataha mwana hahise azuko naheze to aje nambara inkweto 800 none sigaye nambara inkweto 500 ubusurajya wongeye nese kambaza none inkweto ntabwo uzataha none nzataha meze nk'ikigagi wa telefone nyenye ko sagu sinjya nkumbiye nanga makumyabiri akaguramo no gutanda twaca kugenda wambaye arakubeshye sinasha sinjya nkumbikira bita gasuzuguro nose kugiye ikintu bita gasuzuguro ntabwo ariko nawe baza akabazo kamurika mubaza akabazo kambaza nta kibazo ukuzabya so muragwa amafaranga kaho maze iminsi ukura amafaranga umaze imyaka 5 ukorera amafaranga nta mugore nta mwana nta kintu nta sambu waguze nta fufu waguze none ugenda uvuga ngo nibagwe none ko byanze
none ko byanze dushobora gushaka tujye tukitara cyangwa tugure mu ubwo ndikubona nta nama wangira nje nditahira kanigene ibyo ni ibyaho ubwo bye ariko nyine ndikubona nta nama wangira we ntayo ntacyo wetara naganiriye nayo shida wamye numva inama yifite ambye ko twe tugomba kugenda kanje kwirebera yo shida ubwo bye ugiye kugenda se kuri makumyabiri tuzagera uzambwirire muzehe ko nyine byagize ibintu mbwiye byashobora kuba ari byo ariko zinde ndawindajya he ariko ushobora kuvamo nanjye ubu nakisunze abandi njya kurira akantu nkajya kureba akana kera twiganaga nka kaburungufu ariko nanjye ngiye gufata umwanzuro ngiye kureba Gasake nayo shiti niturangiza tugende duhuriye mu mujyi tujye duheka ibikapu tugende ubu nagiye akuze n'icanyuza yange bikunde ndakurahiye shavara yange inkweto naziguze zo kujyana mu munsi mukuru kubona shwa uyu ni shida si twongeye guhura ni ngewe mwana bibaza bitese bisoma amakuru hari yaciye iminsi itatu gakikira rero kubona na chai gihe harya aciyemo nk'iminsi itatu niba ntiwe oya ndi kubona bivuga ukwezi akumenye yuko umwaka wagiye bakubwire noneho nde nshaka ibyo navuze nshaka kugira ndakubwira ese ko kambaye ubwo ni nkweto zambaye mu ntoki byagenze bitera mbana kakubwira aka gakweta bura karamenze mfite gahunda kuri 20 nigeze kubikubwira hagati ya 20 ndetse na 15 yo kujya mu rugo izi nizo ngomba kugenda nambaye nese kambaza kambwira shaka kugenda uri kwemeza abasore bo muri Kretsengo nayo ngo wabahaye wahora niki none se kambwira reba ibirenge mbona nambaye umunsi kuno wagera aho wavukiye mwana ugakomeza kambara ibirenge ko nawe ujye ntungu ikintu nkwemereraga yego musaza nuko wavuze ati nkweto zanjye ngomba kuzaza mu rugo ngiye iwacu umva ngurambara iki muhungu urambara kenda gatukura nta mukobwa yari nkweto ni ko naye ndigisaza nk'inkweto aya majanja umugutereka amazino nkweto ubwo nibibone wayibonye ibi byaraye ko bibone n'ugujisha hari ubu cyane wagize nkweto zotazanzandoza nyine hari umutipe w'inshuti yanjye mba nkubwire sha nuko ndi kubona umuntu mbona ko nkigiye yarakweretse ntabwo wamenye ko gahunda ari gahunda yego sha murakomeye mbese shabu urabona gahunda ari gahunda yindi ni kujya kurya iminsi mikuru mucya mutwagiye narose biriya iyo mubwiye imyaka 15 itaragira ngo tujye ngo nahakinze bazagaruka mu kwambira natwe niho bahereza ariko rero wa mugabo sha nyine narigize yakwibaza imyaka 15 nari maze mwana naraje guhinga byarahanze none usubiranye n'undi wacyo nyine ubase ntwaza wowe ntwaza kugita namye ngo wenda gutaha ubukira wa mugabo kuriya bateretseho n'amafaranga ubuzima bw'i Kigali burakunaniye burananiye neza iyo havuga rero ni inshuti yanjye magara nawe ni umuturanyi wanjye hano ruguru nyine nari maze iminsi noroye za hene wambaye ibage yanjye nkareba ko natega waretse kwambutsa umwana dore umuhanda ujya mu ntara uri hakurya uwe
imodoka Umva mubwire ujya kwicara hariya mbona niba turi butegere imodoka n'ubundi nawe ntabwo twagenda neza neza nta mafaranga dufite amafaranga umva mubwire yabyibutse akugira nsubire mu rugo nuko nikitegera gutya ndakurahiye ntabwo yisubiye mu rugo mu ntara reka nikubwire kigali aho utashaka nisubirireyo